umugabo witwaga Nikodemu yahuye na Yesu ari nijoro baraganira maze arishima Nikodemu zaramwakira na uyu munsi niwumvijwe rye niwinangira umutima wawe nawe ibyaha byawe byatukura tukutuku arabyeza maze bisenya shelegi na uyu munsi niwumvijwe rye niwinangira umutima wawe nawe ibyaha byawe byatukura tukutuku arabyeza maze bisenya shelegi. Ese hari umuntu wafata itabaza akaritwa iki riza winonga gahurireke rimurike hose abantu bose bamenya ko gakiza na uyu munsi niwumvijwe rye niwinangira umutima wawe nawe ibyaha byawe byatukura tukutu arabyeza maze bisenya shelegi na uyu munsi niwumvijwe rye niwinangira umutima wawe nawe ibyaha byawe byatukura tukutuku arabyeza maze bisenya shelegi. Mbere hariya hazabu bukwe mbese nshuti yanjye wariteguye invitasiyo zirimo gutangwa mbese nshuti yanjye warayakiriye na uyu munsi niwumvijwe rye niwinangira umutima wawe nawe ibyaha byawe byatukura tukutu arabyeza maze bisenya shelegi na uyu munsi niwumvijwe rye niwinangira umutima wawe nawe ibyaha byawe byatukura tukutuku arabyeza maze bisenya shelegi na uyu munsi niwumvijwe rye niwinangira umutima wawe nawe ibyaha byawe byatukura tukutuku arabyeza maze bisenya shelegi.